ndongeye ndagushuhuje ukomeje gukurikira Kaida TV. Uyu ni Zuma Pride. Nk'ibisanzwe tugiye kongera tuganire ku makuru agiye atandukanye acaracara hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, haba muri Afurika ndetse no ku isi hose. Nk'uko rero mubizi, tugenda tubashakira amakuru agiye agezweho kandi yatohojwe n'abahanga. Kuri uyu munsi rero dufite ingingo tugiye kuganiraho. Uribaza uti se iyo ngingo ni iyihe? Niyo ngiye kugaruka mu kanya nkubwira uko ibintu bigiye bihagaze mu makuru agiye atandukanye yaho hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ibisanzwe rero turongera tukagira ibyo turebaho mu buzima busanzwe, tukakubwira ko iyo umuntu ariho ashimira Imana, ibyo ukora byose ugomba gushimira Imana, kuko nta kintu na kimwe wabasha kugeraho utabashije kubifashwamo n'Uwiteka Imana. None rero kuri uyu munsi tugiye kureba inkuru yagiye isakara mu binyamakuru bigiye bitandukanye ndetse no mu binyamakuru mpuzamahanga n'ibihugu mpuzamahanga, bikaba byaragiye bigira icyo bivugaho. Hari amagambo menshi yagiye atangazwa n'abayobozi bakuru b'ibihugu bigiye bitandukanye, bavuga ko uri iyo nkuru yabaye nk'idasanzwe igasa naho ica igikuba muri rubanda. Gusa nta bintu birimo bikaze cyane, kubera ko ari ibintu bisanzwe biba kandi bikaba cyane, gusa bijya bitungura abantu benshi, ariko ni umwihariko w'igihugu cy'u Rwanda. Igihugu cy'u Rwanda rero n'ubuyobozi bwacyo bukaba bwatangaje ko uwitwa Rusesabagina yaba afunguwe, kandi koko akaba ariko byagenze n'uwo bita Kariste Sankara wahoze ayobora umutwe wa FLN, akaba yari umuvugizi wayo. Ibi bintu rero bikaba bisa naho byagiye bica igikuba muri rubanda nyamwinshi, ariko bakaba barahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, aho nyuma bari baramwandikiye amabaruwa agiye atandukanye bamusaba imbabazi ndetse bemera n'amakosa bakoze, bakavuga ko baramutse bafunguwe nta yandi makosa bagaragaragwaho yo gusa naho babangamira uburenganzira bwa muntu cyangwa se badakurikiza amategeko y'igihugu cy'u Rwanda. N'ibisanzwe Perezida wa Repubulika Paul Kagame ajya atanga imbabazi ku bantu bose bamusaba imbabazi. Ibi bikagenda bitungura amahanga, bakibaza imiterere ndetse n'ukuntu uyu muperezida nyakubahwa Perezida wa Repubulika ajya agaragaza umutima mwiza ndetse n'ibintu bidasanzwe. Abaperezida ni bake bashobora kubikora mu bihugu bigiye bitandukanye nko muri Afurika ndetse no ku isi hose. Ni bake rwoshobora gusanga batanze imbabazi ku bantu bagiye bagaragagaho n'ibyaha by'ubugambanyi ndetse n'ibyaha by'intambara no kubangamira uburenganzira bwa muntu. Ibi rero bikaba byarasakaye ku mbuga nkoranyambaga, aho abantu bose bagiye bibaza icyatumye uyu Rusesabagina wagiye agaragara mu nkiko kenshi cyane aburana anavuga ko afite uburwayi, rimwe akitabira ubundi ntitabire, gusa ariko byarangiye bamuhaye imbabazi nyuma yo kugaragaza ko yisubiyeho kandi yemeye amakosa ye. Ubutegetsi bw'u Rwanda rero akaba buri kugenda bugaragaza ubunyamwuga ndetse n'umuco mwiza mu kugenda bagaragariza amahanga ko ubutabera bwo mu Rwanda bukora neza kandi bugaragaza ko ari ubunyamwuga. Hari n'abandi bantu rero bagenda baturuka impande n'impande bakavuga bati tuzajya kuburanira mu Rwanda cyangwa se ibihano byacu tuzabirangiriza mu Rwanda, kuko igihugu cy'u Rwanda ari igihugu cyiza cyane, yewe mu miterere yaba mu mikorere yewe no mu bwiza ndetse no mu mutekano. Bikaba bituma rero hari abantu baba barakatiwe bakavuga bati ibihano byacu tugomba kuzajya kubirangiriza mu gihugu cyiza nk'u Rwanda. Nawe rero uri umunyarwanda mba mbona nta handi hantu watekereza kwibera uretse mu gihugu cy'u Rwanda. Rero iyi akaba ari inkuru yagiye isakara kubi
bitangazamakuru bigiye bitandukanye, aho hari n'abaperezida bagiye bagira icyo bavuga ku cyemezo cya Leta y'u Rwanda cyo kurekura Rusesabagina, na Perezida Joe Biden wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba yatangaje ko yishimiye irekurwa ry'uyu mugabo Rusesabagina. Ibi rero akaba ari ibintu byagiye bishimisha n'abandi bayobozi bagiye batandukanye, bagashimira ubuyobozi bw'u Rwanda ko rwose bugaragaza ubushishozi ndetse n'ubumenyi. Nk'uko rero abanyamategeko bagiye babitangaza, bagiye bavuga ko nta rukiko rushinzwe guheza abantu mu gereza, ko inkiko zo mu Rwanda icyo zishinzwe ari ukurenganura Abanyarwanda ndetse n'abandi bantu bari kurengana, kandi ko iyo umuntu hamwe n'icyaha ntago igihano ari ukumara ibihe birebire muri gereza cyangwa se gufungwa, ahubwo niba usabye imbabazi ukemera icyaha urababarirwa kandi ukawataha ugasubira mu buzima busanzwe. Ibi ni ibintu byiza rero ndetse n'isura nziza ku Rwanda mu Rwanda mpuzamahanga, kuko bagenda bagaragaza ubudasa ndetse no kugaragaza ubunyamwuga mu byo bakora byose. Ibi rero bikaba byatunguye isi yose muri rusange, kuko ntawibazaga ukuntu umuntu waba yarakatiwe imyaka 25 yarekurwa. Ibi bikaba byagiye bitangaza rero benshi bakagenda bavuga ko ubutegetsi bw'u Rwanda rwose ari nta makemwa, bikaba bigenda bihereza ishusho n'ibindi bihugu bigiye bicumbikiye abantu bagiye bakora ibyaha mu Rwanda rwose kuba byabohereza mu Rwanda, kuko hari ubutabera kandi butabera koko nk'uko bigenda bigaragara no mu maraporo agenda atangwa agaragaza ko u Rwanda rugenda rugaragaza ubunyamwuga ndetse n'ubunyangamugayo mu nkiko zarwo. Dukomeza rero dusoma inkuru zigiye zitandukanye, ariko rwose kuri uyu munsi navuze ni nkanjye ndeka nze nkubwire kuri iyi nkuru rwose yagiye itangaza abantu benshi, bikaba byatumye u Rwanda ruba igihugu rwose kiri kuvugwa ku ruhando mpuzamahanga, kandi rwose rukaba rwagiye rugaragaza ishusho nziza mu gutanga ubutabera ndetse no kugaragaza ubunyamwuga mu byo rukora byose. Ntagari mu butabera gusa, kuko u Rwanda mu bikorwa byose n'igihugu cy'Abanyarwanda ubona ko bagenda batera imbere umunsi ku munsi. Ibyiza byo ni byinshi mu Rwanda, ntago wapfa kubivuga ubirangize, kuko rwose bigenda bigaragarira amaso ya buri wese. Reka dukomeze rero tugende tuganira ku nkuru zigiye zitandukanye, kugira ngo ujye ubasha kumenya byinshi bigiye bitandukanye, yaba ibibera mu Rwanda ndetse n'ibibera hanze yarwo. N'ahandi rero ushobora kuzajya usanga inkuru zitohojwe kandi zakozwe neza ni hano kuri Kaida TV. Kaida TV TV rwose izajya ikugezaho amakuru agezweho, kandi mukabana muri byose, yaba mu byiza mukabana, yaba no mu bibi mukabana. Ni Kaida TV rero ugomba kuzajya ukurikirana, ukandi subscribe ukanakanda n'akazugira kugira ngo amakuru ajye akugereraho igihe. Nawe ndi rero muzajya mubana ni Izuma Pride, muba muri kumwe mu biganiro biba bigiye bitandukanye. Ndagushimiye gukurikirana Kaida TV.